Kwishyura Ejo Heza, ukanda *506#, ugakurikiza amabwiriza. Naho kwivuza ukoresheje telefoni, ukanda *811#, ugakurikiza amabwiriza. Ese urashaka serivisi z'Irembo? Kanda #909#, wemeze maze ukurikize amabwiriza. Ese urashaka kumenya uburyo wagura umuriro bikoroheye, wicariye iwawe bitakugoye? Kanda *720# maze ukurikize amabwiriza. Kureba nomero zikubaruyeho kuri MTN, ukanda *135*8#, ukemeza ugakurikiza amabwiriza. Nimba unyuzwe n'iyi video, ntugende udakanze subscribe kugira ngo ujye ubona video zose tubagezaho. Ciao ciao.